Oka, wiriwe neza. Wakihangana gato ukajya ahantu hatari ku bana twavugana? Habaye iki kubona ari gusobanukirwa? Birasobanutse naribi. Yego ni iki nyine nawasobanura nta kibazo. Okay, nitwa Benimana. Siwe waririmbye ya ndirimbo Pucuri? Ndi umukozi w'ikuzimu. Yego ndi umukozi w'ikuzimu. Hello? Banzo nyumve, sorry please. Banzo nyumve. Oui. Ndakubwiye nitwa Benimana please. Banza wumve reka mubwire we papo. Nitwa Benimana Okama. Umva we papo banza. Umuntu akabana gutuka nabi bana. Ubuse ugiye gusora ibyo bintu. Uwo wumva je uri kunkorera ibintu bizima. Gusura umuhanzi wa Danje bro, ndakwemera cyane, uri umuntu wa Danje bro. Ibyo giza ntabwo ari right move man, hari blessings nyinshi wakurikira. Ibintu byo man gucyo uri gusebya abantu papo. Izo ngizo ni wrong move man. For sure. Uri gusebya abantu mayinika. Nguse iyo ndamo wari uko ngenda umuzi iyo wari umuntu utakuzi buse nza kugutuka. Okay. Ngo buse reputation yo ni ikintu nimbona ari kuba meze neza. Oh yeah. Man tujye twubahana bro, you hamagaye ukahita utangira kumbwira ngo uruwe kuzimu. Bro ubutangiye no kumbangamira man. Okama, I'm sorry. Ndizere ko next time bro ihangane ibyo bintu byose mbikunda kabisa. Nago nzongera kandi please nibyica umubano wanjye nawe. Urakoze cyane. Asante sana. Banyarwandakazi mwiyumviye ibintu kama yabwiye ariko mwabantu mwe. gukora pranka ku muntu usanzwe ukuzi unagukurikirana noneho kamemu biba ari akarusho. Umuhanzi Okama nukuri kw'Imana yadunguye cyane yenda ashyiramo utuntu tw'utugambo, ndavuga ngo ntabwo nadushyiramo kubera ko uriya ni umubyeyi kandi akaba n'umuhanzi ukomeye. Mbwira n'abahanzi bagenzi be ko bashobora kunyandikira kuri 0781141716 kugira ngo tubashe gutuma indirimbo zabo ziboostinga zikarebwa byatari ugereranyije n'iyi mibare muba muri kubona umunsi ku munsi kuri TikTok, izo za Instagram, za TikTok, za Facebook, hose tuba dutwika gake bro.